Yego ko mwamfunguriye mama. Muraho. Mwamfunguriye se. Ariko bantu bati abandi amafaranga twarayabuze, none ngo wirirwa wicaye ku muhanda ngo wamfungurire, wamfungurire. Mfunguriye koko, wagize impuhwe ko nawe uzazigirirwa. Wowe nzazigirirwa se? Igira impuhwe pe, ndakwinginze. Sha, ikintu ufite hano ni amafaranga, akira rwose, ni akarabo ujye ukihumuriza. Ni ukuri kw'Imana, Uwiteka ajya akomeza kugirira impuhwe rwose, Imana izajya uko igenda iguha, ni ukuri kw'Imana. Urakoze cyane, Imana nawe ikongere. Uwiteka akomeze kubana nawe. Mama yakabyose nkunda inzara nta kintu. Mama yakabyose nkunda inzara nta kintu. Wamfunguriye. Yego, urakoze. Byinshi mwifuza biciye mu mahoro n'umutekano bisi. Urakoze cyane. Komere, mu ijoro hari Imana. Yego. Disi abantu beza baracyabaho. Akira, Imana ijye ikomeza igufashe. Yego disi. Mu ijoro hari Imana rwose. Aka gafaranga ndakagura agasukari. Ya. Kimu. Wamfunguriye se basi, nawe ukanyongerera. Ubu mfite ikibazo cya mituweli uburwayi. Mituweli ufite ikibazo, ibiryo wariye, amabiswi wariye, ya pa, ahubwo reka ngufashe kubiryaho. Akazi ndimo ndasaba nawe ugatwara nk'ibyo nari mfite. Oya, tega nawe nakagenda, ntukakire, uzajya ugira ubugugu abantu baguhaye imineke wariye, amabiswi wariye, yabaye nka ufite n'ubukwe se ahubwo mwino misira? Ubukwe bwa Yesu. Ubukwe bwa Yesu, ahaha, reka nkwereke ngewe uko rudeberi nigize ngewe. Ese ubu nziza yuko nta mbaraga mfite zo kurwanya basi. Abantu baraguhaye amabiswi, n'amafaranga nyajyane. Agafaranga, mfite ikibazo cya mituweli. Ufite ikibazo cya mituweli? Kandi mfite n'akana ubu ngubu ndeba. Ariko ntukazane iby'abana mw'iki gihe inzara yarateye. Hasi wambabere ukamfungurira. Reba imineke imwe, kabiri, gatatu, 10, reka da. Igihe nta n'icyo umpaye koko. Nta kintu mfite, Imana ntacyo yampaye. Mana yanjye we. Agahita n'ikica kagira mu bitugu. Aho umusaza wawe neza. Yesu ashimwe. Nakoze impanuka. Nyuma yo gukora impanuka ndanarwara. Ubu ngubu naje ku muhanda ndeba umuntu wanyica amarira. Nta mituweli, nta gafaranga, inzara, nta n'umuntu tubana mfite wamfasha wandwaza. Wamfasha ukamfungurira. Imana igufashe, urakoze cyane, ikongere igukubire, urakoze cyane. Yo, Imana ni nziza, yaba icyubahiro, ni nziza cyane. Ni nziza cyane, maze yajyanye isoko yawe amazi. Kimonyo we. Kimo. Karame. Wabaye iki se kinywa? Ariko bigenda rero mbabwira, Imana yanjye, abantu bose nzajya mbasobanurira icyo nabaye koko. No, ugomba kubisobanura. None se hari umuntu wabibwiye? Nakoze impanuka. Ye. Impanuka y'igare. Icyo gihe nari mfite n'agacuma. Bahise bakajyana, ubu kari kuri polisi. Ye. Igare nariguze, ibintu byose. Komera, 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 komera. Ubwo bimeze bite? Nakoze impanuka. Ariko noneho. Ubukene, inzara, inyota, amabagamo n'amazi yo kunywa koko. Ariko se wowe urataka ubukene, amafaranga, imineke, amabiswi, indabyo, iki byose, amarinete, uri umukire. Wowe ngo wakoze impanuka. Aya, genda, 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 genda. Shi, genda amafaranga. Shi. Mama, mbabarira, hindurira amateka y'ubuzima mubitirwa ku muhanda koko, n'ibyo nawe babigirane byose koko na Kimonyo we. Mana, ndenganura pe, njya hafi. Yaba yandushije ngewe abantu, abaturage bose banyimye. Gusa koko Kimonyo koko tuzajya tugenda koko Uwiteka agira. Ariko Mana, Kimonyo, urabona buno buzima koko tuzabuhiramo koko, kugenda biba byanze, ariko Mana ishobora byose. Abantu rwose, Kimo, bazajya batuzana hano ku magare ngo tuzane amafaranga tubone uko biza kugenda no kukugira biba byanze nuko. Ariko se Kimo, ndanamuhamagara nanyumva koko, reka mba kugenda burya wenda nagerayo. Ariko Mana, wenda nasanga hari umuntu wampaye umuneke nkiriraho, biba byanze ni ukuri kw'Imana. Ariko bakora Uwiteka ajya akora ibikomeye, Mana. Cyangwa nawe uje kunyiba. Buno buzima, Mana ishobora byose, Uwiteka azajya akomeza turekere. Wari uzi ko byakubaho se nawe kugira ngo unyibe utwo bampaye, ukajyana umuneke wanjye ukayirya? None se, ihangane ukuri, ariko Ubuzima burahinduka, buri wese ajya amenya yuko igihe icyo ari cyo cyose byahinduka. Uraho. Dore nabuze akaboko k'ibumoso. Abuze akaboko. Urakindyo. Icyakoze cyo ndabona we baguhaye inzara ye irwanemagura umutima wanjye n'umutire. Bakwereka ibyo bari bampaye, mpuye n'igisimuzi nkawe kera ukiri umusore. Nyine umusore tutarakora impanuka ngo tujye kumuha Ariko se byatangiye gute kugira ngo bumere gutyo? Iyo byatangiye gute kugira ngo bumere gutyo? Twari dutwaye imodoka tujyanye imbaho, tugeze i Rubavu duhirima muri gashampu. Gusa nta n'umuneke ufite basi ngo umfunguriraho, ko ndeba we wariye wahaze. Nibyo wamenyereye kundya. Aya narakuriye n'aka kabiswi ndimo ndareba ndakarya, aka ngaka kano wibagiwe sha. Ako nari nakabikiye umwana wawe. Aya, ariko ntarukagira ubu buze ko wariye. Ariko uracyagira ubusambo nka kera. Aya, ntukanurusha akabiswi kanjye, indabo zanjye baguhaye. Dore ibyo njyewe nkanda kawe, mwana wanjye nkunda cyane. Ariko Mana ishobora byose, ubu ngubu koko. Reka nkwereke. Ubu se uzamera akaboko? Njyewe kubera yuko waje kunsagarira kuri aka gasima kanjye Uwiteka yari yaranyihereye. Yawe. Yewe ngiye kwigendera.